bafata ku mavuta noneho nta mikino ihari yaheze mu gacerere nyuma yuko bamutugije mu gacerere umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry akaba yaramugiriye inama nyinshi ati fata ku mavuta waretse waretse kwibasira abantu social media wazikoresheje neza mu buryo buteguye ukazibyaza umusaruro ukajya ukora utuganiro ukabona ayo mafaranga ari kutanduranya fata ku mavuta rero akaba yaravuze ati ahubwo njyewe sinzongera no kwitaba RIB kuko bamumagarira ubusa ubwo rero kuri uyu munsi wa none akaba amaze iminsi ibiri mu gacerere cyangwa se muri kasho muri gereza ubu rero fata ku mavuta akaba yahezemo akaba akurikiranyweho ibyaha bitari bike kwibasira umuryango wa Medi umuryango wa Sabe umuryango wa DBN ndetse akashyira hejuru Bruce Melody kuri uyu munsi rero iri joro ryakeye Bruce Melody akaba yabajijwe ati ko umuntu mukora na partner wawe ari mu gacerere urabivuga hiki mwamugiye kumufunguza Bruce Melody atoya rwose yamaganira kure ati ntago dukorana ntago muzi mu itimu yacu ubwo rero fata ku mavuta sinzi umuntu uri mu rwanyo niba arimo amafata afite umwana witwa Fata mukuru w'umukobwa nimba arimo amafata rero uri bumufashe sinamenya ubwo rero akaba ashize igihe kitari gito amasaha 48 ari mu gacerere akaba nta makuru aratangazwa uretse ko yafashwe bimwe mu twagarutseho nuko yazize umuryango wa DBN wa Medin ndetse na Sabe reka dutangirire ku muryango wa DBN kuko ni wo akunze kuvugaho cyane yakoze ama operation menshi rero agaruka ku muryango wa DBN awuvugaho byinshi ushaka gutambuka nta kibazo kabarajya uvugaho byinshi avuga ko DBN ari umunebwe ashyigikira amajwi ya Bruce Melody yasohotse bavuga ko DBN ari umunebwe na Medi badakora ikindi akaba yaragaragazaga ya DBN nk'umuntu w'umukene byatumye Dr. Muyombo Thomas cyangwa se Tom Close ukuriye ikigo cy'amaraso gitangwa n'ihabwa ry'amaraso mu Rwanda agahaguruka yoherejwe na DBN kugira ngo amusabe areke kumuvuga cyane kuko bari batangiye kumutakariza icyizere mu bakwe nyine bitaguye na mu bakwe bityo rero bigatuma ahaguruka musangiwe n'umugore we nawe amwakira n'umugore we baraganira birangira afashe umwanzuro wo kutongera gukora indi operasiyo kuko yavugaga ko akazi kari kamutunze muri USA cyangwa se muri Amerika ari ukoza abantu bajanki cyangwa se abantu bakoronejwe n'ibiyobyabwenge arangiza baka leta ikabishyura niba bamutakaje amadolari 500 leta ikaba nk'ibihumbi 10 cyangwa se 5000 gutyo kuko muri Amerika hari amafaranga menshi ni gutyo rero kuko bakoreraga muri dispensary cyangwa se mu bitaro by'umuntu bita Jimmy umukire umuherwe tutari buvugeho cyane kuko ntago ari mu mwandiko so rero akaba yaravuze ko DBN yaguriye imodoka mu bwoko tutashaka kwamamariza y'umweru turi buvuge amafaranga ariko imodoka ntibe yazahubwo igahera muri majerwa baramuciye miliyoni 30 zo kuyizana akaba nyamara ngo yarayiguze ibihumbi bibiri by'amadolari y'amazungu ubwo rero bikarangira bamukatiye gutyo gusa imodoka amakuru yari ahari ni uko yaje kuvaho gusa twabonye video ahereza Pamela imodoka y'umweru isa na ya yindi ariko aza kugaruka bafata ku mavuta avuga ko iyo modoka atari yo kuko ngo yaheze muri majerwa ahubwo imodoka yamuhaye ari iy'umugabo witwa Jean Pierre uziranye cyane na DBN ariko ibyo za DBN turiho tujye ku bya Medi rero fata ku mavuta akaba yaramuvugagaho kubitwa n'umugore kuba yarakoranye muri ibyo bitaro bimwe na DBN bashaka amafaranga muri ubwo buryo bwo koza abajanki akamuvugaho ko yigeze kubana na Mimi umugore w'abantu uyu munsi yigeze kumumarana umwaka muri geto amurya ni byinshi akaba yaravuze ku businzi bwe gukubitwa ko babaga muri Amerika nyine kuko muzi ko umugore wa Mimi avuka muri Ethiopia muri Ethiopia rero bakaba badasenga nyine ibintu by'Imana gutyo bakaba basenga ibintu by'ishushanyo nyine noneho ngaka bityo bikagorana kugira ngo Mimi abe yaba
umukristo bityo bigatuma ajya kubita Medi nawe rero agacupa kari karamuzonze bya atari akanyota yasinze kandi abana na nyirabukwe bityo rero bitumanya ko bukwe nani mabukwe we n'umugore we Mimi bajya bamukubita bityo bigatuma Medi bimushengura umutima mbere ko ngeze no kuza no mu Rwanda nyine yasinze agatwara imodoka muri corona bakamufungiza n'ibyo bikomojeho ni ibintu birebire tukagaruka rero kuwitwa Sabe nawe yagiye amuvugaho byinshi kwishyura abatumirwa ngo batazajya ku monitora ya Go batazajya kuri 3D TV basangira na Emmy nyawe bityo rero bigatuma Sabe azamuka bigatuma aho basubira hasi bajya gutumira umuntu akishyura bajya gutumira umuntu akamwishyura ntabe yajyayo so bigatuma rero bibateranya cyane so ikindi kinavuza muri murongo Sabe nubwo Sabe hagaragaye amashusho avuga karimo ave gusambana n'uwitwa Ngwino Ndebe umukobwa w'umudini ufite impanga ye nayo ari buvuge ntage iyo iri mu mwandiko nabwo yigeze ivugwaho bakavuga ko nyine ngo bamufasha ave gusambana bamubona abasohoka mu nzu ariko nyine ibyo nabyo ntago twabigenderaho ubwo nyine kugeza uyu munsi ntago Sabe aragira icyo abivugaho no mu mashusho yifashije ubundi agaragara ku Isimbi TV ku itariki 19 ntago z'ukwa 2024 ntago tugeze tumubona avuga ko yari we yavuze ibindi ariko ibyo arabyirengagiza nimba ari byo koko nimba umwe rukangaga mu koridor ari we ntago tubizi mu myanda iki ntago tubizi ikindi nibagiwe kuri The Ben nuko yafata amavuta agarutse ku kuntu yafashishwanga y'umukobwa bita Emerine umukobwa w'umuherwe agafata ishanga bifotoza imusanze kandi umukobwa akaba yaragarutse avuga ko atarahuye bwa mbere na The Ben ahubwo bari basanzwe mu bitaramo bajyana Dubai he bikaba bikekwa ko wenda baba barakoraga iby'abakuru cyangwa se bakaba batarabikoraga muzabitegereza tukabazanira amakuru afatika so rero reka nakubwira ngo ku mavuta ubu akaba ari muri gereza reka dutegereze nimba hari icyo turi buvugeho nimba hari icyo riri butangaza dutegereje amakuru y'abamurangira tseri nimba afata ku mavuta ari buhanwe cyangwa se ari burekurwe nimba hamwe n'icyaha cyangwa se nta n'ibindi birenze cyane reka dutegereze keep tuning subscribe like share comment